Iyi phone ni Tecno Pop 5 Pro. Iyo phone ngo niki? Tecno Pop 5 Pro. Ariko Imana yarashyize Popo? Popo 5, Tecno Pop 5 Pro. Papa? Ah, ujya wisekera gusa, ntabwo uri kumenya ibyo mvuga rero. Oya, nshaka kumenya ubwoko bwa telefone, iyo telefone. Tecno Pop 5 Pro. Amasaha kugira ngo abakirisitu basi ba iki? Nawe uri kunzijisha. Abasigisiburabazi, abasibisikaraye, ako uri kunzijisha. Abasibisikaraye bazi bagenda biyongera. Ushaka kuba ubazi ubwo urimo kubitiranya. Abandi sinzi. Akora ufite inyota, reka nkongereremo. Ndimo kukwakira. Gahunda ni ukujya unywa mu rugero. Marirama. Nimariremo. Vumilivu mtimbenie amacho yangu mimi nipeni vumilivu amtimbele badala Yesu nipeni vumilivu anishikile usisako nipeni vumilivu amatimbindina gambacho yangu mingi ya kutivumilivu amutimbini badala badala Yesu nipeni vumilivu Baba Baba Yesu nipeni vumilivu Baba Baba Yesu nipeni vumilivu Gana Gana Yesu nipeni vumilivu Gana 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 Yesu nipeni vumilivu. Mungu na Mungu una masenyenyekea nisaidie. Mungu na Mungu Mungu uri gusenga se? Mungu Mungu anasenyenyekea. Yes, reka nanjye mbasubize mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi, ndetse mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe kugira ngo twagure umuryango cyangwa se twagure abafana abari mu Rwanda, abari mu nkengero z'u Rwanda cyangwa se abari muri diaspora. Abo mwese tuba twizeye neza ko mudukurikiranye umunsi ku munsi, ndetse n'ibitekerezo byanyu bitugeraho. Nshaka kugira ngo nsabe kugira ngo uyu mutumirwa dufite uyu munsi bahere ku nkweto ye, bazamuka gake gakeya. Uvuze ngo iki? Ntabwo ndambara none sizi ni insongo, ariko nshima Imana kuba igeze zanga yikora iyi kositimu biberanye n'inkweto z'insongo. Rero niba none wambaye agakositimu gashyashya. Nari nambara se? Buriya mfite kositimu 11. Izo zose nizo ufite? Zose hamwe ni 11. Nese reka babanze babe bakuzimanire. Nese ubundi nese ino fanta ubundi bayita ngo iki? Sitiro. Iki? Sitiro. Niyo usanzwe unywa se? Pfa kuba byose ari fata, nuko nkunda sitiro. Nuko nkunda umuceri. Uburyo ukunda umuceri? Nani uwo banama? Gasanga ngeze ku bantu. Ariko reka manze mbibwire, nge nitwa Dusengimana Jean Baptiste, kuri YouTube wandika Nyarudindiri Official Musaza Rose Muhando. Ubundi mfite cyane ngo nginde? Nyarudindiri Official Musaza Rose Muhando kuri YouTube. Musaza wa Rose Muhando. Ubundi mfite cyane 3. Ari Nyarudindiri Official Musaza Rose Muhando. Ubwo noneho nambaye kositimu y'amapeti. Agafoto ko nayo mbona hose amapeti riri mu rugo. Noneho hari n'indi channel ya kabiri. Noneho wandika Bene data by Nyarudindiri. Bene data by Nyarudindiri. Noneho hari inyuguti ya na ku kazeru gatukura, hari n'indi nanone Dusengimana Batista Nyarudindiri Official Musaza Roza Muhanga. Iyo none ushyiraho iki? Ubwo rero hariho ifoto nsutamye ahantu mu rusengero, nambaye kositimu nshasha igiye kumera nk'umuhondo kandi atari umuhondo. Izo ni inseno zanjye. Reka duhere ku ya mbere. Iya mbere ushyiraho iki? Yandi wambwiye ni indirimbo zanjye n'ubundi wose n'ibiganiro gutyo, uretse ko zitarakora neza, zizakora neza mfite mashini na kamera nicaye mu nzu yanjye, kuko izo bundi nasenze Imana iransanga ngo ati mwana wanjye ngo waye biro byawe wenyine, ati ngo waye biro. Ngiye kubona mbona ameza manini meza nicaye imbere yayo, mbwira Imana ati Imana y'ameza. Imana iransanga ngo ati ngo waye ameza manini yo muri biro, ati ngo waye ibiro byawe uzakoresha cyano zawe, kuko ngiye nzaguha inzu yawe igendanye n'igihe, noneho nkaguha mashini na kamera, noneho ugakontorora cyano zawe ari uzikontorora uri muri biro. Ubu uyu munsi ni umuntu uzikontorora? Ninde umunsi uzikontorora cyano zawe? Njyewe, kuko narabona amafaranga ningira mashini na kamera nzagenda ngura amasaha. Kuko utanga 50,000 ukagura amasaha, noneho abakasibe baze bakigenda biyongera. Bande? Abasibisikaraye bazi. Aka ni inywere fata po. Nimba ari kiratini mwabimenye ibyo mvuga. Abakasibirije bazi n'abasibisikaraye bo n'abagushe bazi. Bakagenda biyongera waguze amasaha. None mujye nahagera mashini. Amasaha yo bayita ngo iki? Amasaha. Amasaha nyine ni amasaha 4,000. Nyine bakurikirwa bite n'ukuntu waguze amasaha. Iyo uguze amasaha bagenda kugabanyiriza ya masaha. Noneho bakarusha kukureba ababaze bakiyongera. Guseka iki? Hasetse nimwe mwamamagaye. Harya ngo gafanta harya bakita ngo iki? Sitiro. Urumva karyoshye. Kwita sitiro. None reka nongeye mvuge n'ibindi. Uriya muntu wafunguye cyano Nyarudindiri Official, namba agapira k'amaboko magufi. Kandi hariho ifoto yicaye mu rusengero. Oya, ndahantu magaza uzayibona Nyarudindiri Official gusa. Imaze kurebwa n'abantu benshi bazi ntabwo ari guseka ibike ukunse abasibisikare bazi 3,430. Ubwo n'uwo wayifunguye ariko ambwira ko atarahembwa, ariko abafana banjye babambwa ko yahembwe. Noneho Imana yaratsanze yambwa ati mwana wanjye giye kumanza nguhe mashini na kamera niwe wica mu nzu yawe, kuko ni nabyo ari kwitwaza ko nta mashini ugira na kamera ugira. Ati nze kubiguha nibwo azagwa yacano yawe Nyarudindiri Official. Ati nibwo azayiguha, ati uzari bwo uzayimusaba wowe umuretse. Nyarudindiri, njyewe ikibazo nise nibaza, uzatunga cano Imana yaguhaye cano iguhereza n'ameza iguhereza n'inzu, inzu yo kuki nta mugore noneho uteganya kuzashyiramo? Imana izama fiancé w'umuzungu. Ukeneye fiancé w'umuzungu cyane, njya mbivuga bakabipinga, ariko rero ibyo ntabwo bishoboka. Kubera iki? Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Kandi Imana mbwikize kunshyira mu senze. Imana ibwira ko ukeneye umugore w'umuzungu. Niyo yari nabinyibwiriye, kuko yaranindizeze kunegeza amafiancé y'umuzungu. Muzabasha kuvugana? My friend never so much. My friend never so much. Ubwo huvuze ngo iki? Nshuti yanjye ndagukunda cyane. Mbwira kandi kagambo. Good morning. Waramutse. Gute ndafutana nunu. Iki? Gute nafutana nunu. Iki? Gute nafutana nunu mwiriwe. How are you? Amakuru yawe. None se sinumva kugenda biza. Mbwira kandi. Mbese mbwira, banza umbwire. Mu gihe muzamune kuvugana wenda uri kumubwira ko witwa Nyarudindiri, umubwira cano zawe izarizo, uzayimubwira ngo iki? Ibyo byose ndabimenya neza. Ko nabimubwira cyane kuko nawe gerageza base kano kanya Imana igukora ibitangaza. Nicaye ku isezerano iby'Imana ize kubikora kwiyubahisha. Kuko nanjye ndayumvira, nkayikorera, nkayubaha, kandi nayo Imana iranyubaha, kuko nanjye ndayubaha, nyubahisha mu bantu, sinyikoze isoni. Yise kubikora kwiyubahisha rero. Yigutindiza iragutegera kandi ikaguha indishyi z'akababaro n'impuzamarira n'ubukerererwe. Ikagwa n'ubukerererwe. Ndumva nkeneye kumva udutomu uzamutera. Njye nitwo tuntu njye numva nkeneye cyane. Wongera utunsubiremo basi nka dutanu tw'umwimerere twakundi uvuga ati uyu muntu rwose azahita anyemera nta kabuza. Njyewe hari indirimbo nateguye kera, iyi ndayandika ariko sinyemere, ntabwo nemerewe kuyisohora muri sitidiyo igihe kitaragera. Ivuga ngo isezerano ry'Imana. Sinemerewe kuyisohora muri sitidiyo igihe kitaragera, simbyemerewe. Nateguye n'izindi ndirimbo nzasohora, ariko iyo ntabwo irimo, iri ku ruhande, ntabwo iri mu zo nateguye nzasohora vuba. Nibampa amafaranga banyujije kuri telefone zanjye. Yo kuvuga ngo rero Nyarudindiri nuko rero ntabwo yuzuye mu mutwe, burya yarasaze, burya rero twebwe mu bitwohereze tuzabimunyuzaho. Reka reka reka. Kandi ufite nshaka turebe iyo telefone ufite, nshaka kugira ngo tuyirebe noneho neza. Reba iyi ngiyi nayitumizeho umuntu Nyabugogo arayibura. Katurebe neza. Arayibura, kamera eshatu, telefone y'icyombo. Noneho nyitumiza hanze Dubai. Dore warebye niyitakize bivuye he ku muntu unsunikiye udufaranga. Imana ikimana imbwa nicyo nkora. Imana ikambwa ati genda ugure iki ngiki, kandi ntufateho nayo ukuye nushaka bishwe n'inzara. Nshaka kugukubitira abazimu bakugenzeho igihe kirekire. None amafaranga bakayohereza bayabanyuzaho ukabura irengero. Ubwo abo ni bande? Baza buri nsa, ba Yerene, ba Memburo TV, abancuye hariya n'ubu ngubu niho nyiri. Bagenda banzimya ngo ariko rero Nyarudindiri nawe ariko kuki uhora uvuga ngo uri mukinani? Bampamagaye kuri telefone mwabwo ati ndi mukinani. Ariko ujye ureka kubivuga, rekera ama YouTube nari nayacaho, nze kuyacaho. Ntabwo ndahitinga, ariko Imana yambwiye. Ubu ukeneye guhitinga cyane, ntabwo ndahitinga. Imana yaransanze nagiye nshima Imana ati ndashima Imana ko Imana iri kunyamamaza. Imana yambwiye ati uburetse gato, ntabwo ndakwamamaza. Reka nkongeremo agafaranga. Ati sindakwamamaza rwose, banza ukamaremo. Ariko wari ufite inyota. Inyota gusa se, nkeneye n'agaceri. Ariko mvuga umukere nta nuvuga ati reka nkoherereze. Kirazira kuzuza ikirahure. Oya. Si ubizi? Nabaye umusirimu rega, nawe Munyakigali, ubundi nzava mu mujyi wa Kigali njya muri Amerika. Ubu ugomba kuzava i Kigali ujya muri Amerika. Cyane rwose. Iryo sezerano ryo urarifite? Cyane. Bariya bavuga ngo Nyarudindi ntabwo yuzuye, ni njye manajya we. Ariko buri wese arigira manajya. Imana ni imanaginga noneho. Umuntu utuzuye yagira telefone akayitumiza i Dubai. Urashaka kubanza kuyimenya. Iyi telefone wayiguze amafaranga angahe? 35. Ariko bayimaye ku kiranguzo, bayiranguriye i Dubai. Ntabwo bayimaye ari uko bayigezeze Nyabugogo. Yanyuze Majerwa. Neze ko na simukadi ziri. Irimo imwe hajyamo eshatu. Hajyamo eshatu, ariko harimo imwe. Iyi telefone ushobora guhamagara muri Amerika. Irimo na WhatsApp nyine. Na WhatsApp irimo. Ubu ushobora kunyandikira kano kanya. Nsizemo simukadi ijyamo WhatsApp birakunda. Singiye WhatsApp. Suko irimo? Irimo. Nese iyo yindi yukoresha. Iyi ngiyi iyi phone ni Tecno Popo 5 Pro. Iyo phone ngo niki? Tecno Popo 5 Pro. Ariko Imana yarashyize Popo Popo 5, Tecno Popo 5 Pro. Papa? Na. Ujya wisekera gusa, ntabwo kumenya ibyo mvuga rero. Oya, nshaka kumenya ubwoko bwa telefone, iyo telefone. Tecno Popo 5 Pro. None se ujya ngo nagira telefone Popo 5 Pro. Ariko Imana yambwiye ko ibi bidahagije, ize ko telefone ya phone. Ushaka iyihe? Iyi phone. Ushaka iyihe? Telefone ya iPhone. Ntabwo iyi bihagije. Ushaka kangahe ko zirimo ibyiciro? Telefone ya iPhone ntabwo nzi ngo ni kangahe, ariko izaba ihenze ihagaze muri miliyoni. Ese uzashobora kuyikoresha koko? Cyane. Ngira telefone bwa mbere ya touch ntabwo nari mbizi, ariko ngenda mbimenya. Ibaze kugira ngo nifungure channel zanjye nkoresheje telefone. Wayifunguye kuri phone yawe? Iyi phone yanjye, channel eshatu zose kuri phone yanjye. Ese ubu izo channel zose ziri mwaho? Zirimo rwose. Ubu uzi kuzikoresha neza? Cyane rwose. Ningira mashini na kamera nicaye iwanjye, narashinze biro byanjye iwanjye, niwo bizacamo neza. Nanjye kugura amasaha, buri channel nyigurire amasaha kugira ngo abakirisitu basi Iki? Nawe uri kunjijisha. Abasigisiburabazi, abasibisikarayi, ako uri kunjijisha, abasibisikarayi bazi bagenda biyongera. Ushobora kuba ubazi, ahubwo urimo kubitiranya. Abandi se nzi? Ariko wari ufite inyota, reka nkongereremo, ndimo kukwakira. Gahunda ni ukujya unywa mu rugero. Marirama. Nyimariremo. Ngiye kunywa nk'abasirikare rero. Iyo urugamba ruteye hariya rero, ntabwo uvuga ngo iki ndakora cyose ndakora nitonyora. Reka da, kora vuba vuba uhite aho urugamba ruremeye niwe ujya. Nabonye ufite n'icyombo. Ndi kunywa nk'abenda gupfa. Uri kunywa nk'abari gusezera isi. Se Nyarudindi, wigeze unywaho inzoga? Oya, ntabwo ndanywa inzoga. Navuka ntabwo nzi n'uko imeze. Ese abazinywa mwigeze muganira? Na ba mama w'abapape tuba tuganira. Mama w'abapape se uramuganira iki koko? Arankunda cyane. Buriya abakobwa barankunda cyane, ntuzanyishinge njye, abakobwa barankunda. Uretse ko mbabwira ati nta n'umwe nakwemera, imana izamufiyanse w'umuzungu. Naho kugira ngo umuze na ba Kanyombya na ba Yaka, bariya bajya kumenera amarinete, bariya b'abasazi, benshi bari kumbwira ati umva Kanyombya azakwica. Buri wese wumuye nawe umva Nyarudindi, Kanyombya azakwica. Nimba azanyica nimba asongeye kumuza nawe, bajye bamuza n'abakobwa nuko twiganirire. Bite nimuhura? Ubwo Yaka nimuhura bizagenda bite? Yaka na Kanyombya sinshaka ko twongera guhura muri munuze, bo baba bazakugwana gusa. Kandi hariya niyo satani ashobora kugusaba ukaba nawe warwana n'umuntu ubundi. Oya, ndajya kurwana n'umuntu. Uko kurwana ryari? Reka ntabwo nzi ibyo kurwana, ngenda akijijwe. Kurwana se hari inyungu irimo? Usajya bamuza n'abashaka kurwana. Ngo uri kunywa nk'uri ku rugamba. Ingu nyine mbese nyine ibyanjye nkora vuba vuba nk'umusirikare. Niyo mpamvu kari akafantu kanyongobeje. Kuko rero kandi uba ukeneye indi. Oya. Shaka undirimbira indirimbo nto yawe. Yanjye? Ndirimbira indirimbo yawe n'indobanure kabisa. N'indobanure si meza ute? Yawe nyine nziza ukunda. Imwe yamamaye. Iyanjye se? Bene data mwubaye Imana. Nshaka kugira ngo iyo ndirimbo ariko uranabyinira Imana. Gushimwe ndareba indi. Uranabyinira n'Imana kugira ngo Imana kuko yumva n'amasengesho wayisenze, niba ari n'umugore nabwo umva ibyature kabisa. Nuko Imana ugomba kubyinira Imana kugira ngo kuko niba araguhaye impano ubyinire n'Imana. Ubyinire Imana kabisa. Reka ngufashe iyo telefone ya touch. Reka mbe mbigufashije nizi yo kugira ngo indi uyumviraho umuziki, mbe ngufashije iki? None se nayifata nayo ntabwo yiye. Reka nyigufashe nayo kugira ngo ubyine wisanzuye. Dushyiremo iyihe? Iyi. Ijuru riratabawe. Ijuru riratabawe. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane. Niyo mpamvu. Ugiye kubyina basi nk'umunota umwe, si yose. Nshaka utambira Imana kabisa. Ariko biza kumvikana utu tuntu. Reka nugukize utu tuntu, reka nugukize nutereke hano. Ndaza kuvuga nomero zanjye ma. Utayivuze ahubwo biragukoraho. Ugiye gutambira Imana hano, kanyitangire. Tambira Imana turebe. Nshaka kubona utambira Imana. Ugomba kubona umugore w'umuzungu. Ese kutabyina bya bindi uri kwa kuri ujya ubyina? Nshaka kubona za mbyino zawe. Nta yindi ndirimbo hano nshaka kubona ndirimbire ya yindi hano ya Roza Muhando. Imwe ya Roza Muhando ukunda niyo nshaka, niyo nkeneye kabisa ya mushiki wawe. None ugiye kundirimba ntabwo nkeneye kubyina. Ndamukunda pe, Roza Muhando ndamukunda. Ikibazo nagize niho kimbabaje. Sese mwahuye cyagiye yaraje nitwe ntibambwira. Wa munsi ntabwo mwigeze muhura se? Ejo bundi aza se wapi? Ntabwo bigeze bambwira. Agera n'i Nyagatare iwacu aho mvuka ntibigeze bampamagara. Igiterane kirongera kibera na hano mu Bugesera ntibigeze bampamagara, kigutegurwa n'umuzungu. None abo mu ntara hirya no hino bakampamagara, ese ko ari igiterane cyateguwe n'umuzungu kizaba kirimo Theo na Rose Muhando, wowe kutarimo? Ahubwo ati ntabwo mbizi. Harongera haba ikindi giterane hariya bari i Kayonza, Israel Mbonye na Theo na Rose Muhando ntibamamagara. None ava i Kayonza aza kuri Foursquare ntibambwira. Mbibyigwa n'umunota wa nyuma ari hariya kuri Foursquare n'umuntu uri kwigenda w'umugenzi w'umukobwa ubara kuri Foursquare ntibambwira. Njye ari kuwa kabiri yaririmbye kuwa mbere ntibambwira. Batungurwa ko mbagezeho, ndahabwa ati ibintu mwankoze ni ibiki ko mutambwiye? Itubahima noneho muririmbira indirimbo bahime noneho. Nuko kuva n'ubu ngubu nkaba ndi kubasaba kugira ngo munyihere nomero kuri Foursquare. Akoresha ngo ebyiri, nomero ebyiri muzazinyoze za WhatsApp. Noneho barambwiye ati rero Nyarudindi kuba ukunda Rose Muhando utagira nomero ze ni ikibazo, na n'ubundi sinzi iyo uri kujya. Ndababwira ati se ko nazimusabye akambwa ngo umusenga ari uri buzime, kuva n'uwo musenga atarazimaye nimero ebyiri, ambwira ngo abahindagure iyo zima zose. Rero none rero ikagere kuri Foursquare kandi ariho mbarizwa, barabimisa. Ndababara kuva n'ubu ngubu, abantu bahindutse, ndababara kuva n'ubu. Nababwiye Nyarudindi mukinisha gutyo, muraza mumwifuza mutakimubona. Bashatse kugukinisha mumubona ibyo akora nta mumaro. Kubera iki mutumira abandi bahanzi baturutse hirya no hino bakaza bakaririmba kuri Foursquare mukabakira, kandi ariho mbarizwa, nkaba nararirimba indirimbo yanjye bwite, kandi bashaka ngo ndirimbe indirimbo zanjye zibo abandi bantu. Aba baserembonye baza kuririmba kuri Foursquare, ba Dorcas na ba Vestina hamwe n'abandi kuririmba koko, n'abandi bavuga ubutumwa bo muri ADPR bakaza kubwiza kuri Foursquare. Ubu Mbonye yakurusha kuririmba? None se yakwiceka hasi? Ese yariri njyewe ndirimba nka Rose Muhando. Njye ndirimba nka Rose Muhando. Kandi ahantu ni ese na Dorcas ubu bakurusha kuririmba? Oya, njyewe ahantu ngiye kuririmba bisaba ikibuga kinini. Imba atari ikibuga umva abantu ndabanyuramo. Ikibuga bakime babonye ko nyine uririmbira mu kibuga. Ikibuga kinini cyane n'urusengero ahantu hagutse, kuko ndirimba bite n'indirimbo uko iri kuntwara. Uririmba? Ndirimba indirimbo bite n'indirimbo uko iri kuvuduka. Dukomeze. Ni ukuri pe Rose Muhando ndamukunda, nubwo bashaka kumunyangisha, nubwo bashaka kumunandukanya nawe ndamukunda. Ndirimbira kakaririmbo kukunda, kakaririmbo ziririmba nazizi ndetse kuna unumvisha ubwo uzizi, nshaka undirimbe kakarimbo kukunda. None rero njyewe rega nje ndababaye n'ubu kuba yaraje inshuro zingahe zose tutabonana. Njyewe ikintu nshaka kugira ngo Imana ikurese ab'umumaro bamuze na Rose Muhando dusangiye ku meza amwe, kuko Imana arambwa ati mwana wanjye wambwiye ko Imana yaguhaye ameza izayama nice mu nzu yanjye mfite mashini na kamera. Nzaba mfite mashini igendanwa, warabonye n'umugore w'umuzungu. Nzaba mfite mashini igendanwa na ya yindi iba muri biro itava hiri mashini. Iriya bayita ngo iki? Hari laptop, ariko iriya iba hamwe iba ifite na bya byuma byayo hasi, ntabwo nzi uko bayita. Ariko iyo uzi ni iyihe? Nyiri abagenda na laptop. Nkaba nshaka kugira ngo mbivuge n'ubu badukurikire. Imana ntihagurutse ab'umumaro noneho mure na Rose Muhando ndani. Noneho umuzungu ajya ategura igiterane avuga ati Rose Muhando na musaza we Nyarudindiri. Kugahandi bandika kuri ofisi bibe ari Rose Muhando na Nyarudindiri, duhurire ku meza amwe, dusangira ku meza amwe, nibyo nshaka noneho. Ndirimbira nuko akaririmbo ka Rose Muhando ukunda. Umbekimbilie Bwana Mungu wako mama wako amotimini ya macho yangu Mungu wako Mungu wako ametikile macho yako. Reka nurire. Uvumilivu ametimbele badawe. Yesu nipeni uvumilivu anishikile usisako Rabbi nipeni uvumilivu amatimbili na gambacho yangu mingi ya kutivumilivu amutimbili badayapata. Yesu nipeni uvumilivu. Baba, Baba, Yesu nipeni uvumilivu. Baba, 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 Yesu nipeni uvumilivu. Bwana, Bwana, Mungu nipeni uvumilivu. Amushikidi mushisaku mwitinye kunivumilivu amutikine ya musitikanini Yesu nipeni uvumilivu. Bwana, Bwana, Yesu nipeni uvumilivu. Bwana, Yesu nipeni uvumilivu. Mungu na Mungu una masenyenyekea nisaidie. Mungu na Mungu, Mungu Uri gusenga se? Mungu Mungu anisenyenyekea macho yangu. Mungu Mungu nasenyenyekea nisaidie. Mungu na mina. Amina, amina. Warimo gusenga? Yego. Weretswe iki kano kanya? Byose birabareba. Iyi ndirimbo ni y'agahinda yahuye nako ubuzima bubi akubitika kiri hasi. Ati Mana mfasha. Ako Nyarudindi nawe utinya abakobwa. Ukanyira umukobwa mbonye uramutinya pe. Abakobwa baheze. Nabonye utinya abakobwa. Oya njye mba ngiye ngo batamena amavuta. Isezerano mfite igifiyanse umuzungu. Ese umukobwa ko nabonye gukunda? Oya niba nkunda nyine nicyo gihe. Bari bankunda se ariko nyine bankunda urukundo rwa kivandimwe. Kubanza uri n'imanzi. Ndacyari imanzi rwose. Nta muntu wagushotora kuko Nyarudindi. Bankura hese rega mfite imbaraga z'Imana zindimo. Akira telefone yawe. Akira rwose. Ariko nongere bisubiremo. Ntazagira umuzana akanyombya na yaka byo kuzanyikira muri kamera akabona Satani ahanegeye aho ngaho rero. Nta mikino baba barimo. Uko Imana yarambwiye yaransanze yarambwiye ati mwana wanjye hariya Satani ashobora kuba gutegera ugahita upfa neza neza. Ngo uri kuganira na bariya bafite abadayimoni benshi cyane. Ibaze kuba amarinete yaramenetse kandi ntabwo ndayagura narayatumije hanze garaze gari hariya mu mujyi barambwiye ngo ni 7,000. Ni nihute vuba mu mujyi utemberemo inshuro zingahe? Ni buri gihe mba njyayo. Barambwiye ati twarayazanye amarinete ni 7,000 ngwino uyafate. None se nane nabo bayamenye nawe kuvuga ati reka da wowe gusa bakujya kumuzana wowe wamuzana n'abakobwa ahubwo tukiganirira. Baguhuza n'abakobwa tukiganirira pe. Naho kugira ngo umuzana bashaka kugira ngo murwane oya. Abashaka kugukubita. Ibyo nibyo nanze. Nta imbaraga wigirira. Njye mfite imbaraga z'umwuka wera gusa. Ngiye kugutimbagurana twebwe turwana mu buryo bw'umwuka. Urugamba turwana si urw'umubiri. Ntabwo mbashaka rwose. N'ubu ngubu mbivugira abanyamakuru bazabyumve simbashaka. Yaka na kanyombya ni abantu baba bashaka kurwana ibaza amarinete kumeneka. Kandi nitimbaguye hasi ndirimba ntabwo amarinete arameneka. Na mikorofone mba mfite mu rusengero nirancika ngo igwe hasi ngo igire ikibazo. Ariko hariya hantu akasunika icyo amarinete akameneka. Bafite abadayimoni. Mwana yarasenze yambwa ati bafite barimwe abadayimoni benshi cyane. Harya Nyarudindi umaze kugira imyaka ingahe? 43. Ariko iyo Iyo umukobwa ari kuntereta ansaba urukundo ndambagiza, ubu bayimanuye ni 18. Iki? Bayimanuye imyaka, bari kuvuga ko mfite 18. Ubwo ubona biterwa n'iki? Kubera igikundiro n'ubwiza n'igitinyiro n'inyenyeri Imana yamaye. Kandi ejo bundi nasanze Imana iransanga irambwira ati mwana wanjye nze kuguhindura umwana muto. Ati ndiyize nze kuguhindura umwana muto kabisa. Ati reka mwicaze mu nzu yanavuganye nawe. Cyane rwose. Ubwo uzashaka umukobwa ufite imyaka ingahe? Ntabwo mbizi. Kandi w'umuzungu. Umuzungu rwose dutandukanye ku ruhu, afite no ku mafaranga. Dusoza ikiganiro, mubwire nyine, igaragaza umubwire nyine amagambo meza agomba guhita mukura kugira ngo azaze abizi. Mubwire utujambo twiza nka dutanu. Sheri, my friend, I love you so much. Sheri, inshuti yanjye ndagukunda cyane. Mubwire nimero yawe mu Cyongereza twumve. Oya ntabwo ndakimenya. Gerageza. Oya mama ntabwo ndabimenya disi, ariko Imana izabinyigisha. Wabivuga mu Giswahili? Oya wapi, nabyo sinabishobora. Nabwira nasuhuza Roza Muhando, ndugu yangu nakupenda sana. Roza Muhando ndamukunda. Inshuti yanjye ndagukunda cyane Roza Muhando. Ndamukunda rega njyewe. Umushakise nomero ze muzime. Oya bagomba kuziguha. Rwose uko ko barazinyimye. Barazinyimye rwose, kandi Imana yarasanze yambwa ati mwana wanjye ara nta gaciro baguha. Ati isezerano rya Fetso muzungu nze kurisohoza, niba reba nabe sibo bazagusezeranya. Hari ahandi nzakwerekeza bazaguha agaciro k'ubuzima n'indirimbo zikazamuka. Imana yasanga ati hamwe barakwanga nzajya mujyana ahandi. Ikongeye n'abasubscribe cyane rwose, izampa amafaranga. Ukeneye abaki? Abasubscribe zibazi. Nimbona amafaranga nise mu nzu yanjye nanjye ngura amasaha. Niko. Ejo ndabonye wa muzungu wajunguje idarapo muri ADPR. Nabibonye kuri YouTube byarambabaje. Byarambabaje ndavuga ati Imana yanjye ADPR pe. Cyangwa nuriya muzungu ushaka kuba waraje nubimenye. Oya ntabwo ariwe. Bariya naba basanzwe baza mu Rwanda. Oya. Nese ushaka umuzungu umukecuru? Oya ntabwo azaba ari umukecuru. Ariko byarambabaze naze gusenga Imana. Naze gusenga Imana, Imana yasenga ngo ati mwana wanjye ikizira cyamaze kugera ahera. Niyo baze guterana cyo gisigara mu rusengero. Ahera hahandi ku rusengero. Bagataha baza bagasanga kigihari. Niyo mpamvu noneho umwuka abafite umwuka w'Imana babegesheyo. Bimika ikizira mu rusengero nicyo kibakondisiyo. Niyo mpamvu umuntu uyoborwa n'umwuka w'Imana nyabyo uvuga iby'ukuri agahamya iby'ukuri ntabwo bamwemerera kujya ku gatuti, kuko yahita abona ibiri kuhakorerwa byose. Niyo mpamvu abanyamwuka babegejeyo, kuko ADPR yarambaza cyane. Niyo yandeze rero, niyo ndeze, niyo nanafunze amakorari menshi akomeye yamaze gukuma baso n'amasosiri Nyagatare. Ariko ndi gusenga Imana rwose, Imana yanjye, Imana nizi kubure yinjizemo abandi bazima. Ushakire n'umugore. Ni fiancé w'umuzungu. Muri ADPR? Oya bazajya bantumira nzajya njyayo. Ubu ntabwo ugiye gusenga. Ntabwo ugiye guterana n'abantu. Njya gusenga sikuru fuse ko yase. Ariko abandi iyo bantumiye ndajya. Urusengero ujya ko nabonye atari runini cyane. Kuri fuse ko ya. Sinabivuze se kuba nta ndirimbo bari bama kandi batumira abandi. Kandi uri umuhanzi w'ikirangirire. Duherutse tubyinana na Roza Muhando gusa ku ndirimbo ze, ariko Imana yarasanze irambwa ati saga bigarukiye mugiye kujya muhura mu biterane uririmba izawe nawe aririmba ize, none musangiye ku meza amwe. Ati bashaka kumukwangiza hari ikibyihishe inyuma. Niko Imana yambwiye. Imana yarasanze ati barakugambaniye mwana wanjye. Ati hari ikibyihishe inyuma ariko ndiyiziye. Ati ndiyize bazakwifuza batakikubona. Imana yasanga ngo ati mwana wanjye ujya kurimba hirya no hino mu nsengero ugenda n'amaguru durahiriye mu nzira amaguru, none nibagiye cyo baguha. Ati nze kukuzamura ndirahiye. Ati ndirahiye mwana wanjye ndirahiye. Ati nze kukuzamura. Uzajya kuririmba ahantu bazifuza kuguha amafaranga utakiyakeneye. None dore wambaye none ikote rishyashya. Amafaranga ukiyakeneye ubu ngubu uzabugira icyo ubibukiraho. Batumiye abandi bakama miliyoni wowe uraho ati ndakuzamuye igihe kirageze rero none nzajya nguha kondisiyo. Barangiza Nyadende ntago yuzuye mu mutwe, utuze mu mutwe yagize telefone yatumiza i Dubai hanze enye kote sara afite ariko ngewe Imana igiye kuzanyambika ibirenze buriya sindambara. Nyarudindi eka ngushimire rero, ibutsa abantu telefone nimero yawe kugira ngo nzivuge. 0789 4 2 4 1 6 1. Nongeye nzisubiremo 0789 4 2 4 1 6 1. Nongeye nzisubiremo 0789 4 2 4 1 6 1. Nongeye nzisubiremo 0789 4 2 4 1 6 1. Ni amazina ni Dusengimana Jean Baptista abariweho kuri mobile money. Mvuge n'izindi 078 zingahe sino n'umwuka byara. Ubundi mfite 3 ariko izi ku mobile money ni 2. 0780 10 23 83. Nongeye nzisubiremo 0780 10 23 83. Izibariweho Dusengimana Jean Baptista kuri mobile money. No kuri YouTube ziriho wanditse Nyadindi ufishe umusaza Roza Muhanga. Ubwo abantu bavuga ko wasaza urumva badafite ikibazo. Ingu nyine babagiye ngo barigitise ibyawe bariye. Ibasaba inkunga ngo ninjye manajya mu binyuzeho. Hakarimbo ufite watura nk'abantu muri ADPR kano kanya. Hako ufite? Oya nako mfite. Uragateganya. Nzayihimba mu minsi iri imbere maze kwicara mu nzu yanjye naho bundi bwo buriye ndacya. Umugore waramubonye cyane nzigiye kubanza nyicaze mu nzu yanjye Imana yavuganye nanjye. Nimba bishaka kuma amafanga niba yame ninjiye muri studio sohore za ndirimbo 24 nateguye cyane rwose bayanyuzeho rwose. Yo kuvuga ngo ni ngo rero buriya byararangiye nta munyamakuru uzongeye gusaba inkunga kuko bamaze kubabona. None sasa kujya ngo nceceke sinkume kuvuga homba niho nyiri nubu. Sinagura umuceri, sinagura igitoki ngo nyiteke hariya, nasanga abasinzi badase bagiye kugurisha bari kwinywera ubupipiri. Nyarudindi urakoze, reka tugushimire, urakoze cyane. Cyane rwose Imana ibamugisha cyane. Ciao ciao. Ciao.